Cyakoze ntubeshye, numvishe uburyohe buri. Ibyo bintu byo byihorera, mwana. Ngura ikaramu mbanze ni ngosore ibibazo mwarimu yampaye, ariko ibi bino bibazo nabyo byamira umutwe. Ubu iyo kiba nka mama ahari, si wowe wari kumfasha bino bibazo, ko nzi ko ari wowe wari uzi ubwenge mu ishuri? Ese uyu mukozi yasize hano hari ikindi azi? Ubu yageze mu ishuri ra? Reka nze mubaze. We Alice, Alice, ngwino hano. Nyine nawe ugomba kumera nk'umuntu wumvisha umuntu asohotse. Bimeze bite ko numvise umpamagaye? Bimeze bite ko numvise umpamagaye? Ajya mbwira warize ko mama yagusize hano, ambwira ko ikibazo cyari kinanira, nzajya nkubaza mbwira warize, ndebe ko hano hari ikibazo cyananiye umfashe. Ese wowe urajya uhora mu bintu by'amakaye, nta no kureba umukobwa mwiza nkanjye, mwana? Yaha, turashize noneho. Jesus. Kuba nkubona ndakubona, ahubwo mbwira niba warize menye ko hari ikintu wamfashe. Ariko nawe ibyo bintu byo byihorera, mwana. Banza reka mama banza agaruke, nzamubwira kwirukane, ngaho kuzana abagabo, ngaho kumfata ku ngufu, ibyo bintu tuzabifatira he? Ese nkaho uba wigira amaki? Ubu ntabwo ubona ko umaze gukura? Nkuri ibiki se? Kuza kugira ngo nkore biriya bintu biri nkoresha. Nawe jya ugabanya amahane. Gusa abagabo banyifuza muri uyu mujyi ukuntu bangana! Ese mwana, wumvise bitaryoshye? Cyakoze ntubeshye, numvishe uburyohe buri. None se nyine uba wigira make? Nyine kuko ari ikibazo uze turi nko kubikora mu makazi. Erega nta n'icyo biba bitwaye. Ubundi se aje turi kubikora yadutwara iki? Yafashwe, ahubwo ngwino tugende.